J'ai tout simplement fait accepter une prise en charge. Nabanje kwemerera muganga wamvuraga mu gihe cya 2022, ariko nabanje kumutumira ngo ansange i Kinshasa abari hamvurira ko ntabwo nashakaga kuva i Kinshasa, ariko yageze ahambwira ko kugira ngo mvurwe neza ari uko namusanga mu Bubiligi. Maze kuhagera nawe ubwe yabanje kumbwira ko nafashwe neza mu bitaro bya Cyaci bya Kanshaci. Yabanje kumbwira ko n'ibitaro bya Kanshaci ntako bitagize, ariko kuko yari yampamirije ko kugira ngo mvurwe neza ari uko naza hano ugiye ubwanjye naraje, ariko mu gihe yampaye nta kibazo mfite, ndindiriye gusa ko bansezerera. Ariko mwibuke ko kuwa gatanu washize ari igihe wari wayoboye inama y'abaministre, rero hari ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa munani, hanyuma mpita mfata indege ndaza bamfata ibizamini kandi byagenze neza. Ubu ndimo ndarindira ngo ndebe agahe gatoya ndebe ariko umpagaze neza, nyuma rero nibwo nzamenya icyo gukora. Umunyamakuru ati ariko nyakuba perezida niba ari ibyo wowe urapanga kugaruka mu gihugu ryari? Ata ni vuba gashoboka, vuba gashoboka. Undi munyamakuru ati ariko niba ari ibyo rona nawe umunsi ntabwo urawufata neza kugaruka. Ati ariko nibyo niho ndakubwira ko meze neza, ariko ndagaruka mu gihugu vuba gashoboka. Donc vous le saurez très très bientôt, je suis prêt à rentrer le plus tôt possible. Kibazo cyakurikiyeho cyari kibazo kibazo ko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ihurira n'u Rwanda Rwanda muri Angola mu biganiro, kandi Perezida Tshisekedi ubwe ari wahakanya gatsimba katazigera aganira ku meza amwe n'u Rwanda. Perezida ati ntega amatwi unyumve neza, ntabwo aganira n'u Rwanda, ntibinabaho, umva ntibishoboka mbivuge nihanukiriye. Igihe cyose ngiri Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ntabwo muzigera na rimwe mumbona nicaye mu maso ha delegasiyo ya 2023 cyangwa ha AFC. Ntabwo bishoboka, ntabwo muzigera muyibona hondi cyangwa njye nagiye kugireba ngo tuganire. Ntabwo bibaho mu mishyikirano, ntabwo bibaho. Icyo navuze ko nshobora kuganira n'u Rwanda, ariko ntabwo ari ugushyikirana. Ariko ndakumva navuze kuvugana n'u Rwanda, ntabwo ari ukujya mu biganiro n'u Rwanda kugira ngo nsabe Perezida Kagame munyabyaha muri leta ye, kugira ngo mubaze icyo ashaka ku baturage banjye. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ikiriza yire hambere yacunguye u Rwanda ibarinda icyorezo kibi. Erega ntabwo twashoboraga no gufungura imipaka yacu twakira ziriya mpunzi za foroda, ariko habayeho imbaraga z'imiryango mpuzamahanga yadusibye ko twakira ziriya mpunzi, ariko muri zo harimo n'abagizi ba nabi b'abanyabyaha bagize uruhare muri jenoside, binjira ku butaka bwacu binjiranye intwaro. Ntabwo twigeze tuzambura intwaro. Uyu munsi icyo turi kuganira i Rwanda nibyo biri kutugarukira iwacu, ariko ibyo bitavuze ko tuzibagirwa abaturage bacu ku butaka bwacu. Ariko leta y'abagizi ba nabi ya Kigali yo niyo yahise ko iprofitira mu kavuyo, kubera ko izi ko ubutaka bwacu bukungahaye mu mabuye y'agaciro. Barabizi ko ubutaka bwacu bwera, barabizi ko ariko ako gace niko bashaka kugira kabo. Ibyo rero niki se kirimo naganira nabo? Twebwe ikintu gishoboka ni uko bafata ibyabo bakagenda, nicyo navugana n'u Rwanda batuvire ku butaka. Ariko ndagira ngo nkubwire ko iyo ubutaka bwacu butaza kuba bukungahaye, nta n'ikibazo twakagombye kuba dufite hari iwacu, bakagombye kuba batureka tutekanya. Ntabwo twenda kuganira kubera ko hari ibyo nenda kubaha, ni ukugira ngo baturekere umutuzo wacu. Niba mutekereza ko hari icyo benda gukura iwacu, bazataha bicuza. Bo baraza bakatubwira ngo FDLR uyu munsi turi Rwanda kugira ngo tuganire kuri ayo mateka agahenge no kureba uko FDLR twacyura.
no kugira ngo ture ko FDL ritwaye kinege nicyo cyonyine ariko ariko mudatekereza ko hari ibyo turi kuganiraho tubabwira ngo ariko muraduhi ibi natwe tubahi ibi ngo nimpanguhe oya twebwe icyo dushaka no kubabwira ko bagomba batuvira mu gihugu ariko bitavuze ko nakicya kumeza ngo nganire na iraye mu Ventura ku Kiev igikonoshwa kirimo busa erega ubwo mwumve ko banashaka ko tuganirira ku butaka bagenzura bwabo erega mujye mureba icengeza amatwara ari muri ibi bintu barabanza bagakora izo komedi zabo zo kuvuga ngo ariko ngo ye mu Ventura urabona ubundi bakavuga ngo nta ihurira n'u Rwanda n'ikibazo cya Congo ariko buri wese arabizi ko ari Kigali yishyigikiye noneho M23 nayo yarangiza ikavuga ngo ahanga ariko ngo murabibona ngo niba ari ibyo ngo ubona twe dufite ubushobozi bwo gufata intwaro turabizi turacyari mu gihe cy'ibiganiro bya Rwanda kandi nejo nibyo mwumva babanza kuduteka imitwe batubwira ngo no nagahenge gusubira inyuma ibyo byose ndetse nibyo kuvuga ngo bagamije guca intege FDL twebwe turavuga ngo niba ibyo bigikomeje rero natwe ntabwo tuzakura amaso kuri Kigali turabizi ko umushotoranyi w'ibibazo dufite ari gwe kandi n'ingaruka zigomba kumugeraho nyamakuru atari ko iyo bikomeje gutya ari naho bigera abantu bakabona ko yatari intambara y'ubukungu nk'uko bivuga ahubwo ni intambara igamije kugaba ibitero byo kugira ngo yigarurire igihugu kiseke atoya mbere na mbere ni intambara igamije gushaka ubukire yego ni intambara igaba ibitero bigamije kwigarurira uduce ibyo ndabyumva ariko barafata ibice birimo ubwo bukungu nyine Ese uratekereza ko kariya gaciro kataza kuba kariya mwabuye agaciro y'imboneka hamwe kiriya gice cya Masisi na Rucuru iyo kitaza kuba gikungaye munsi y'ubutaka uratekereza ko bari kuzi wacu no bakagombye kuba baraturekeye umutuzo wacu ariko barabizi ko n'ubutaka bukungaye munsi y'ubutaka arakungaye kandi barabizi ko nabo kugira ngo babanze kudushyira mu bihe byo kugira ngo twumve ko ari cyo twatakaje nuko babanze nyine gufata kariya gace nyamakuru ati niba ari byo rero byaba bivuze ko balkanisation yashoboka nshuti mudukurikira bibutse ko icyo bita balkanisation ari umugambi wavuzwe igihe kirekire w'ibihugu bigambiriye gucamo Repubulika ya Demokarasi ya Congo igacikamo ibice bitandukanye aho abavuga balkanisation bavuga ko bizarangira Kivu yabaye Repubulika yigenga kizeke ati mu mitwe yabo batekereza ko iyo balkanisation ishoboka ariko ntabwo ari twebwe kuri twebwe ntabwo ishoboka nyamakuru ati noneho tugarutse ku Rwanda ate se urabona ko u Rwanda ruza mu biganiro ubw'ineza kizeke ati ibyo umutima mwiza byo wibibara nafashe igihe gihagije cyo gusuzuma umutima wawe ariko sinkibyizereramo bari kuza kubwa igitutu ntabwo ari kubwa ubushake bari kuza kubwa igitutu Amerika iri kubotsa ngo baze baganire kubera ko niyo mbere na mbere mubanzemo nibuke kweregana nibyo bita gahenge nta gahenge kariho ariko mwibuke ko ibyo byose atari ko ngo igibisaba haba kuva ku ifatwa rya Kanyabayonga ku ifatwa rya Rwindi ntabwo ari Repubulika ya Demokarasi ya Congo yasabye gahenge mu Rwanda rugasaba ariko Rwanda urabizi ko rutaduhinguka imbere ruri kudusaba gahenge oya qui ne pouvait pas nous demander direct de le faire accepter, il est passé par les Américains, que nous écoutons. Utekereza ko ari kubera iki bihugu byombi inama nk'izi ziba ari uko Amerika yabanje nayo kugaragaza uruhande rwayo. Amerika ni igihugu cy'igihangange, ushobora kubyemera cyangwa ntubyemere, ariko ni igihugu cy'igihangange. Iyi nkuru yasohotse ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa munani 2024 5:05 mu kinyamakuru africanreport.com. Abayireba ariko bisaba gutanga kashe yaravugaga ngo a high level delegation from Rwanda is in Washington this week for the frank conversations with the Joe Biden administration ahead of President Paul Kagame's inauguration to fourth term later this month. No kuvuga ko hari itsinda ry'abarimo itsinda ryarivuye mu Rwanda bagiye muri Leta Zunze Ubumwe z'Abanyamerika hari uruhande rw'ivuga guko mu byo baganiraga harimo kubirebana
n'ibirori biteganijwe mu misiri imbere byirahira rya perezida ariko hakavuga ngo the country's controversial presence in Eastern Democratic Republic of Congo and alleged support for the M23 rebel group are at the top of the agenda. Bishatse kuvuga ngo uruhande rwibazwaho kukuba u Rwanda ruri muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nabyo ni bimwe mu bizi imbere mu byo baganira mu byari mwaru ya ruzinduko. So two Rwandans increased military role across the continent and changes to the constitution bakavuga ko u Rwanda rwaba rufite igisirikare gifite ijambo ku mugabane wa Afrika. Ubwo narindi kugira ngo ndebe ko nasimbukira ku itsinda ry'abagize delegation bari barimo baravuga ngo headed by chief government spokesperson Yolande Makoro bayobowe n'umuvugizi mukuru wa guverinoma madame Yolande Makoro. The delegation also included Brigadier General Patrick Karuretwa, itsinda ryari ririmo na Brigadier General Karuretwa ari uri Rwanda mu biganiro. Rwanda's head of international military cooperation ariwe ukuriye nyine ubutwererane bwa gisirikare mu ngabo z'u Rwanda harimo koloneli Sankara Rwagasana and senior president advisor Moro De Lorenzo akaba n'umujyanama mukuru wa perezida Paul Kagame witwa Moro De Lorenzo. Irindi jambo ryaturutse mu kanwa ka perezida Tshisekedi ryari ritari bwumvikana ryivugira ubwe naho perezida Tshisekedi yavuze mu buryo butari ry'umunwa ko wahoze ari perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Bwana Joseph Kabila Kabange ariwe muterankunga mukuru w'ingabo za M23 by'umwihariko kuva mu ishingwa rya AFC. Ati Joseph Kabila n'en parlons pas. Lui, il a carrément boycotté les élections et prépare une insurrection parce que l'AFC, c'est lui. Donc, dites-moi, je fais quoi? Inkuru ya byose itangirira kuguhindura izina ry'umuyoboro dukoresha kuri YouTube tubageza amakuru n'ibiganiro twitwa Rungana Siasa. Dushyigikiye 100% amahitamo meza mwakoze yo gukurikira amakuru n'ibiganiro bya Rungana Siasa. Tunezezwa no kubona mwungukira mu kazi ka Rungana Siasa binyuze mu kubamenyekanishiriza ibyo mukora. Turi mu kinyejana cya 2021 tukaba mu gisekuru gikirebuze kandi gikeneye amakuru ku byo ukora naho babisanga. Iki nicyo Rungana Siasa igufasha iguhuza n'abakugana. Rungana Siasa irotesha ibinini abayikurikira bakabinkwakuzi mu kugira aho barangiye bakura ibyo bakeneye. Ntitubangamirwa n'aho uri kimwe n'uko n'abadukurikira badatindiganya kuyoboka imari na serivisi byawe. Rungana Siasa ntitinda ku biciro kuko n'abadukurikira batubengukiye agaciro k'amakuru n'ibiganiro tubagezaho kuruta igiciro cyabyo kuko tutabyishyuriza. Kudukurikira bingana n'igiciro cyo kumenyekanisha ibyawe. Duhamagare cyangwa utwandikire kuri WhatsApp kuri 0739 2494 8686. Niba urambiwe abafotografi bakwicira gahunda utagishaka amafoto n'amashusho atiziye y'ubwiza n'ishema ry'uburiwe, gana Timu Kwizera. Umurava n'ubupfura birabanza mu kazi kabo kandi gukorana na Timu Kwizera bawizeye ubwiza n'ibyiza mu bunyamwuga mu gufata no gutunganya amafoto n'amashusho mu birori byawe. Timu Kwizera bagukorera live streaming maze abantu bawe batabonetse mu birori, inama n'ibindi bari kwitabira bakabikurikirana baraho bibereye nk'aho bari kubikurikirana biri mu cyumba cy'ibiganiro byaho bibera. Bahamagare kuri 0708 025 55 55 maze ucike kubagukerereza n'abagutakariza urwibutso rw'ibirori byawe. Guha agaciro inyubako yawe bigena no kuyirimbisha bikwiye. Muhitiyemo Trust Wall Painter, aba ni abahanga mu kuvanga amarangi mu buryo bugezweho. Dufite imashini zivanga amarangi n'abakozi b'inzobere mu gutera amarangi. Akarusho ni uko tukugira inama y'amarangi meza ukwiriye gutera ajyanye n'ibikoresho usanganwe mu nzu. Dufite kandi umwihariko wo kugira imiti ihangana na imidite igacika burundu ku nyubako yawe. Nitwe ba mbere mu gukora interior design. Urifuza igikoni kigezweho cy'imbere mu nzu? Waba se ushaka umuntu ugukorera parafo muri design utarabona ahandi? Urashaka imiterere
kanari yihariye ya TV Standard cyangwa urifuza design ku nkuta zo mu cyumba muri salon cyangwa no hanze kunyubako byose urabikorerwa na Trust Wallpainter turagufasha gukora design yo muri office tunagukorera partitioning ijyanye n'igihe dufasha kandi abantu bifuza gutunganya ama studio kubaka ama salon de coiffure n'ahandi witangwa rero dusanga dukorera mu mujyi wa Kigali rwagati mu nyubako ya TCB iruhande rwa Centenary House wanaduhamagara kuri 0789 23 54 21 Trust Wallpainter iwabo w'ubugeni busobanutse kandi busa neza tubaye kaze nshuti bakunzi ba longa na siasa twahinduye izina ariko ibijyanye n'amakuru n'amateka yihinduka ryayo nabyo tuzabibaganiriza ariko reka tubanze twihute ku kingenzi icyambere nuko tuganira ku makuru avuga kuri socio politique hano mu karere ndetse nibwo tamasimbi tugerayo ikingenzi nuko nta kibera muri isi kijyanye nuko ibihugu bibayeho bibanyemo nabyo n'igihugu bacyo tugomba kutaganirira hangaha kuri iyi platform mukurikira umunsi ku munsi muri Republika ya Demokarasi ya Kongo biravuga ko inyeshyamba za 2023 zikomeje imirwano noneho iyo niyo dukomozaho tuze gusoreza ku kiganiro ku magambo yavuzwe n'umukuru w'igihugu nyakubahwa president Félix Antoine Tshisekedi uri i Bruxelles mu Bubiligi aho yagiye kwivuriza nari nabonye hari abatangira kuvuga mutariko birashoboka na gutya ariko nyagasani asingizwe kubera ko Tshisekedi mu kiganiro cye yavuze ko amagara ari mazima nabyo turaza kubigaruka ariko nubwo ari mazima yavuze ko kuganira n'u Rwanda byo nta biharatigeza nabipanga cyakora ngo bavugana gusa ku murongo wa telefone turi kumwe na Eurade Mahirwe umunyamakuru ukorera mu karere ka Rubavu Eurade wiriwe Biro neza Jonathan Yego Eurade reka tubanze tugushimire ko wabonye umwanya kugira ngo uganire na Longa na siasa tujye kugaruka by'umwaka kubiri kuvuga muri Republika ya Demokarasi ya Kongo inyeshyamba za 2023 biravuga ko zafashe agace bita niba ari nyakakoma niba ari nyagakoma niba ari nyagaki uradufasha ariko tukaza gusoreza ku magambo yavuzwe na Bwana Félix Tshisekedi wavuze atari umuntu wavuga ko izi nyeshyamba zifashwa na Laurent Désiré Kabila izi nyeshyamba aka gace zafashe niba wabashije kubaza mu minsi yashize baba bari kuvuga ko arizo ziri kugenzura agace ka Ishasha gakora ku mpaka wa Uganda na Republika ya Demokarasi ya Kongo aka gace ka nyakakoma ko gaherereye hehe Rakoze Jonathan kandi ngira ngo rusuze n'abadukurikiye ngira ngo akangaka ni agace k'ingenzi nako n'ubundi 2023 yafashe kaza kiyongera n'ahandi henshi arimo z'iminsi ije gufata muri ibi bice nagacero gaherere muri territoire n'undi ya Rucuru muri Nord Kivu yego kabara gace k'ingenzi cyane ariko nimvuga k'ingenzi cyane abadukurikiye bashe kubyumva kuko nyakakoma na gace gaherere ku kiyaga cya Lake Edward kaba ari agace gakorerwamo ibikorwa by'uburobyi cyane ukora kura ku mpaka nyine kaba kari ku gice cya Uganda ndetse n'igihugu cya Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo ubwo rero 2023 n'ubundi ni uduce yaje ifata twikurikiranya nyuma yo kuva kandi uduce twi ku mpaka na Uganda dukora kuri kino kiyaga cya Lake Edward uvuye anga za Nyamirima ugakomeza ukajya Ishasha ugakomeza ukajya Nyakakoma ibyo byose ni ibice bigaragara ko bikora kuri iki kiyaga cyangwa se byegereye ikiyaga cya Lake Edward kandi ono byegereye n'igihugu cya Uganda bihana imbibi ariko none 2023 ubundi akaba itariri kure kuko 2023 yari imaze igihe kinini ahitwa Bicumbi yego yeah. Kandi rero byabangamirwaga cyane no kuba iri Bicumbi azanyaka koma za FDR za wazalendo zikaba zaye zigihari bisa nkaho byayiteza gicugazi ubwo rero yaje kuba iyafata ijoro ryakiye ku itariki 6 z'uku kwezi kwa karindwi kwa munani kwa munani kwa karindwi yego ubwo rero akaba yaje kuba ifata ibi bice bigaragara yuko rero ni ahantu yari ikeneye cyane kuba yafata turi mu kwezi kwa munani nawe Jonathan yego turi mu kwezi kwa munani hanyuma rero Jonathan
nukuvuga ngo anga ikindi kintu kivuze bivuze cyane nukuvuga ngo kuva abatwumva babyumve neza uturutse zabunagana kumva hafi n'u Rwanda n'undi kuri Uganda yego ukazamuka Nyamirima ukazamuka Shasha ukazamuka Nyakakoma bisa nkaho ikigice cyose cyangwa ikigice cyose cyo muri Rukivu cyangwa igice kinini Lac Edward M23 gifite nubundi abisanzwe utari kure kuko ari aho za Bicumbi ariko noneho isa nkaho igiye kugikontrolinga nga FDR cyangwa se Rwanda rwa Leta Repubulikana na Demokarasi ya Congo DRC abari ku ruhande rwabo bakoreshaga mu buryo bukomeye urumvikana mu buryo bwa gisirikare tacticoma kwa wegereye ikiyaga hari icyo bifasha mu buryo umwe cyangwa ubundi haba ari ukudeplasa ibikoresho bya gisirikare haba ari ukudeplasa cyangwa se kujyana abasirikare ibyo birafasha cyane byo rero bivuze ko 23 kandi abo kandi rwa Leta ya FDC izo zaba zari no ndetse na FDR niba twabonaga ko babiganje angaza Nyakakoma cyane n'izina za Ishasha 23 iri gufata muri iki gihe bakurikaga n'ubundi mu kwaka imisoro mu burobyi n'ahantu hakorerwa uburobyi cyane aha rero ni tactical cyangwa se mu buryo bw'amayeri mu bya gisirikare haje gufasha umutwe wa M23 kuba wakwidegembya ahangaha ku mupaka no kuri iki kiyaga kuba washobora kuba wajya muri Uganda mu gihe ukundiye ukoresheje ikiyaga cya Lac Edward akaba rero n'ubundi ari uduce twungikanye two muri Rucuru M23 ifashe muri iki gihe gitoya yego M23 ikomeje gufata uduce dushyashya mu gihe perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Congo mu kiganiro yari yasohoye yashinje perezida ex-perezida wa Congo Joseph Désiré Kabila kuba ari we ufashe izi nyeshyamba mukanya ati ariko nubwo biri uko muri iki kiganiro Félix Tshisekedi wa Repubulika ya Demokarasi ya Congo yashinje uwamubanjije ku butegetsi Joseph Kabila kuba ari we wishe inyuma yo kwihuza n'ihuriro ry'inyeshyamba rya AFC M23 rwanya ubutegetsi bwe mu kiganiro cyihariye yahaye abanyamakuru babiri b'abanyekongo w'urubuga rw'amakuru Congo Independent n'uw'igitangazamakuru cya Top Congo Tshisekedi akaba ashinja Kabila kuba ari uri inyuma ya AFC avuga ko gukorana n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi Joseph Kabila ngo be no kumuvugaho ati we rwose yanze no kwitabira amatora yo mu mwaka ushize ndetse arategura kurwanya igihugu kuko AFC niwe uyishyigikiye ati kandi ndigushima ko abo bose ndigushima ko abo bose baza bakavuga ngo baraduteye baturenganya banyuze ku Rwanda ati reka rero twishyire hamwe iruhande rwa perezida turwane ariko aya magambo nibo wibuka neza muri kira cy'umweru tuvuyemo yari byavuzwe ku rugo rwa Joseph Kabila rwatewe wagerageza kubihuza na mbere yuko tubanza kugera ku ruhare rwa Joseph Kabila kuri M23 ntabwo yabona ko haba hari menace ku rugo rwa Kabila n'ibikorwa Joseph Kabila nta menace yaba afite ishingiye kuri zinyeshyamba zo muri 23 ku isano bamubonamo ani kwihuza byakumvikana Joseph Kabila abaye perezida w'iki gihugu yego aina wakongomani batangiye kuvuga ngo umwe Kabila shase kuvuga ngo nibura Kabila yego ngo rero nafite igice kinini cy'abamushyigikiye afite uruvugiro nk'umuntu wabaye perezida imyaka 10 igihe kirekire muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo yego kandi nubwo nawe afite byinshi abazwa atabashije gukora ariko hari icyo avugira avuga ati ngewe wa mbere wabaye perezida wa Congo wahererekanyije ubutegetsi binyuze mu nzira twavuga ya demokarasi cyangwa se mu nzira igendeye mu mahoro umuco icyo niyo ni turufu na rungu bagikoresha ngira ngo wumvishije na madamu we ko icyo warukomojeho cyo ku ubwo abo muri ishyaka rya UDPS riri ku butegetsi Joseph Tshisekedi abarizwamo batiraga urugo rwe yavuga ku mugabo ati umugabo wanjye wagerageje kuzana demokarasi waraniye demokarasi muri iki gihugu ubwo rero nubwo kumuhuza n'inyeshyamba za M23 ntabwo byabura kandi noneho
byaba atari byo bitaba nari byo tuzi ko Joseph Kabila ni umuntu ufite character tandukanye cyane n'abakongomani batari bake. Kuvuga amagambo make ntabwo ameze nka Felix Tshisekedi ushobora kujya hariya agatumiza ikiganiro n'itangazamakuru akavuga nimugoroba bakatanga ikindi ejo akavuga ikindi. Irani character general yo muri Repubulika na Demokarasi yakumbwe abakongomani benshi yego biri toto diferenti rero ya Joseph Kabila guceceka kwe bwabyo bituma hari ibimuvugwaho ko we ntabwo abashaka cyangwa se ntabwo agerageza kubivugaho ubona ko niyo magnitude byo guhamurika uwo mu ishyaka rye niwe umukuru mu ishyaka rye cyangwa se umwe mu bayobozi b'ishyaka rye niwe ugerageza gusubiza amagambo akunze gutangazwa na Felix Tshisekedi. Ubwo guceceka kwe rero hari ubwo biteze umurindi abari ku ruhande rw'ishyaka rya UDPS cyangwa se abatamushyigikiye hariya kuba bamwigikaho koko acecetse avugira mu matematama ari ku ruhande rwa ibinyeshyamba za M23 ndetse n'imaze iminsi wari uvuzeho twabuza byo kujya gutera urugo rwe uzi ko na mushiki ubwe yahamagajwe kwitaba ku birego bisa nkaho bifitanye n'ibi ngibi n'ubundi bisa nkaho n'ubundi urugo rwe rwatewe n'ubundi na mu ishyaka riri ku butegetsi rya Felix Tshisekedi. Ubwo rero amagambo nk'ayangaya ya Felix Tshisekedi bwana Felix Tshisekedi araza kubateza ibibazo bikomeye. Perezida Felix Tshisekedi aya magambo nk'ayangaya ari gutangaza nk'umukuru w'igihugu akadekarara ku bintu tutavuga navuga ko bidafitiwe gihamya kuko nta kibigaragaza gifatika wenda ari ngo hari urukiko rwigenga rwabimuhamije hari abarwanyi be babonye se cyangwa ubwo yarabyitangarije umukuru w'igihugu nk'uri yagutangaza kundi wahoze umukuru w'igihugu amagambo nk'ariya ashobora gutera ibyago muri rubanda ndetse no kuba yatera kwibasira igice kimwe noneho na biriya twabonaga byo kuba batera urugo rwe bikaba byarushaho kuko byashobora kugaragara nk'aho perezida Felix Tshisekedi yagaragaje Joseph Kabila nk'umwanzi w'igihugu. Ariko n'ubundi wibuke ko mu bihe bitandukanye hano n'igihe byavuzwe ko Joseph Kabila yari yahunze aribwo bavugaga ko yaba ari muri Afrika y'Epfo n'ubundi bamushinjaga uruhare rwo kuba hari abarwanashyaka bo mu ishyaka rye bari kujya muri M23 kujyamo bajyamo nk'uko ushobora no gusanga n'abari ku ruhande rwa UDPS UDPS bajya muri M23 kuko ishyaka ribarizwe amashyaka nk'ariya afite abantu benshi ubwo rero ntabwo kuvuga ngo kujyamo bivuze ko ari we waboherejeho cyangwa se yabigizemo uruhare wose umukuru nayo inanga ko ari we wafashije Felix kujya ku butegetsi yamufashije kujya ku butegetsi ari we komisiyo ari uhagarariye NEC komisiyo y'amatora muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo yego akaba ari uyo ya AFC noneho kandi ariwe wagize uruhare mu kudekarara cyangwa se wadekaraye ko Felix Tshisekedi ariwe watsinze amatora. Ni ibintu bibaho bishoboka cyane ko umuntu mwari kumwe ashobora kujya hanze atabigizemo uruhare. Iyo muri Congo yitwa Seni Neke niyo mu Rwanda yego yitwa Seni sorry yego hanyuma rero nicyo nicyo nashakaga kuvuga ikiro ni ikintu ibintu bibaho cyane ariko nanone ayo magambo cyangwa se niyo karagita cyangwa se iyo miterere ya bwana Joseph Kabila yo kuba ari umuntu wicecekeye ubungubu tuvugana ntiwamenya ngo Joseph Kabila nyirizina rihe nyine akunze kugira privacy akunze kugira ibintu by'ibanga cyane ubwiro ntiwamenya ngo yagiye kwiga ese yavuyeyo ku ruhande rwabo muri M23 baba bemera ko Joseph Kabila hari icyo abafasha. Ntabwo narimwe nayo numva M23 itangaza yuko Joseph Kabila abafasha sindabyumva na rimwe ariko nanone kuba batabivuga si bivuze ko atanabafashije babivuga ibyo byo bibaho cyane ku mpamvu iyi nini kuko umukuntu wahoze ari umukuru w'igihugu kudekarara ko afashe umutwe w'inyeshyamba abyibisaba parametre nyinshi ntabwo ari ikintu cyoroshye kuvuga ngo kuko
Jonathan yuvuye uwahoze ari perezida ya muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, abafite umwanya wo kuba senateri, wo kuba senateri uhoraho cyangwa se bafite umwanya hariya muri parlema muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Yego. Ya kabiri abafite byinshi agenerwa nk'umuntu wabaye umukuru w'igihugu, eida mu buryo bushobora kuba ubw'amikoro bw'amafaranga menshi kumucungira umutekano n'umuryango we, kuvuga ngo agiye noneho kujya mu mutwe w'inyeshyamba, uwo mutwe w'inyeshyamba ukabidekarara, izo profi cyangwa se izo nyungu yabonaga nk'icyo cyubahiro kandi gishobora guhungabana mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ugasanga imitungo irafatiriwe kuko ni umwe mu bagabo batunze byinshi, noneho bikagaragara ko ari umuntu nyine wabaye umwanzi w'igihugu ugomba kurwanywa, bamucungira umutekano bakabamwaka, ibyo yagenerwaga nk'umuntu wabaye umukuru w'igihugu akabyakwa. M23 nubwo yaba koko ifashwe na Joseph Kabila, ibyo ngibyo nabyo ntekereza kibizi itakora ikosa ryo kuba ryabitangaza, kuko izi neza ingaruka zishobora kuza mu gihe yabivuze gutyo, kuko M23 nubwo ivuga ngo tugiye gufata Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ibyo si byo igiye gukora mu kwezi gutashye cyangwa mu cyumweru gitaha. Ubwo rero birumvikana ko iki gihe nubwo bafashwa na Joseph Kabila batahita babitangaza, ari byo byasaba ikindi gihe kirekire. Yego. Amagambo y'umukuru w'igihugu Tshisekedi agirana na kiganiro n'abari abanyamakuru yongeye kuvuga ko nta biganiro azagirana nayo mu 2023 mu buryo bushimangira ati ngi mundega amatwi neza, nta na rimwe nta na busa, igihe cyose nzaba nyiri perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, imbere yanjye hazaba hari intumwa za M23 cyangwa AFC ngo tugirane ibiganiro, nta na rimwe ibyo bizigera bibaho. Ati cyo navuze nuko ushaka kuvugana n'u Rwanda ariko si ukugirana ibiganiro narwo, ntabwo ari ukuvugana n'u Rwanda kugira ngo mbaze Bwana Kagame icyo ashaka ku baturage banjye. Aya magambo ya Perezida Tshisekedi ni maremare, ariko uko abikomeza kubimanuka binyuranye nuko Leta y'u Rwanda ibivuga, kuko yo ihakana kwiba amabuye muri Kongo, ihakana gukurikirana umutungo wa Kongo, ihakana kubifasha M23 ndetse no kubitari ku butaka bwa Kongo, kandi ukabona ariho ibirego bya Tshisekedi bari mu gihe cy'agahenge. Ubu none hatuvugana intumwa abahagarariye ubutasi bw'ibihugu byombi bari Rwanda muri Angola n'ubundi bagikurikiranye bya biganiro bya Rwanda. Eradi, inzira ya diplomasi irashoboka mu gukemura ibibazo biri hagati y'u Rwanda na Kongo vis-a-vis yo kugarura amahoro mu burasirazuba bwa Kongo? Urakoze, wenda hari reka mbere kuri icyo wahereyeho. Yego. Hari amagambo ya Felix Tshisekedi yo gukomeza kugaragaza yuko atiteguye kuba yajya mu mishyikirano cyangwa kuba yaganira n'u Rwanda. Yego. Yaganira n'umutwe wa M23 ahubwo ko yavugana n'u Rwanda, ngira ngo yaravuze ko yavugana n'u Rwanda adashaka guhira icyo arusaba. Yego. Ahubwo ariko gushaka ngo kubereka ko agomba kurutegeka, ati murashaka iki ku baturage banjye, murashakira iki ku gihugu, ibintu bisa nk'ibyo ngibyo. Yego. Ibyo amagambo ya Felix Tshisekedi yarumvikana rwose, ariko igituma kimwe mu mpamvu bituma tumvikana nuko avuga ayo magambo yuko atiteguye kuba yashyikirana n'umutwe wa M23 agakomeza agatsindwa urugamba. Iyo biza kuba urugamba atarutsindwaga afite imbaraga za gisirikare, byakumvikana kurushaho kuko yari kuba wenda arafite icyo yiringiye ku mirongo y'urugamba mu guhangana ndetse no gutsinda umutwe wa M23. Ibyo rero opposite ntabwo ari byo biri ko, ahubwo ari kurushaho gutaha akazi ahantu henshi ku mujo, ari kurushaho gutsindwa uruhenure n'umutwe wa M23, bigasa n'ayo magambo ye yo kwanga kuba yavugana n'umutwe wa M23 nta gaciro asa nk'aho gafatika ari kugira, ahubwo bigasa nk'aho ubwo ari kuvuga amagambo
akomeza kubaho ubwo atize umurindi inyeshyamba za M23 zo kiyagenderaho zikomeza kumutsinda cyangwa se zizigwana ku buryo ziri gutsinda mu ngabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Yego. Ikintu gisa nkaho kitumvikana ku muntu ushaka ko intambara irangira, iba yavugaga amagambo afite icyo yavugiraho, iba yavugaga amagambo kuko bigaragara yuko nk'uko yavuze ngo ariko azatsinda umutwe wa M23 kuko ari kuwutsinda, byakabaye byumvikana. Naye ibya diplomasi byo ibikomeje kubera i Rwanda, M23 yavuze ko Rutayireba ntiyatumiwemo kandi koko ntawe uyihagarariye hariya. Ari kurwana M23 na FARDC, ari kurwana M23 n'abari ku ruhande rwa leta n'ingabo za FARDC. Ariko mu biganiro by'u Rwanda hari Congo ndetse n'u Rwanda. Yego. Rero M23 ikavuga ati ubundi ibyo mvuga ngiyeho bisa nkaho ntazi nta kindebaho, ikibazo abo tugifitanye reka dukomeze tukirangize aha ngaha muri aya mashyamba muri iyi ntambara, kuko bisa nkaho ngiye mwamejeje inyuma twebwe mutaduha agaciro, musa nkaho mwiyibagije abo muri kurwana nabo, bisa nkaho mu by'ukuri mwebweho mwaduciye amaso muri ya mvugo y'iki gihe cyangwa se mutaduhaye agaciro dukwiriye ko kuba mwaganira natwe, kandi bisa nkaho nanone kandi tundokarusha imbaraga aho turi guhanganira. Ibi kibisubizo cya diplomasi muri ibi ngibi mu ntambara nk'iyi ngiyi cyakabaye gifasha cyane Felix Tshisekedi, iyo aza kuba cyumva neza, iyo aza kuba yemera kuba yakwicara akumvikana n'umutwe wa M23, iyo aza kuba acisha make na yo diplomasi ye n'u Rwanda, kandi ye n'u Rwanda nabwo u Rwanda abigaragara yuko akihagazeho, hari n'ukuntu ashobora gucisha make akajya mu nzira ya diplomasi, ariko agasa nkaho ari amagambo twavuga iyo gukomeza kwibasira u Rwanda mu mvugo akayacisha make, nubwo M23 itaba iri mu biganiro hari icyo bishobora gufasha. Yego. Kuko u Rwanda nigeza kubwira u Rwanda narwo rufite ijambo rikomeye cyane mu gufasha mu gushakira igisubizo amakimbirane ari mu burasirazuba bwa Congo. Rufite uburyo rwafasha kuko ni igihugu nyine, ariko ubwo buryo n'uyu munsi nandi bwo buri guhakanwa yorade wibuke kwizinyeshyamba ziri kurwana mu gihe uruhande rw'u Rwanda rwari rwashyize igikumwe ku gahenge kategetswe kagomba gutangira ku itariki enye. Ubwo buryo buri guhakanwa ariko nanone n'uburyo buriya n'inzira ya diplomasi iri kuba, urebye n'amatitre n'inkuru ziri gusohoka urumva leta yakubwira ibyo isohora ibyo bavuganye u Rwanda rukanyomoza, uribuka duhingiye ari kunyomozanya n'uriya diplomasi cyangwa se n'abadiplomati wo muri Congo, muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, ukabona ko mu bindi biganiro birimo bisa nkaho urwikekwe ndetse no kuba kutumvikana kutari kuboneka bwora na diplomasi ubwayo uburyo iri gukorwamo cyangwa se na biriya biganiro biri kubamo, ntabwo ari bya biganiro byo gushaka kubyizanya ukuri uburyo bakemura amatayati uruhande rumwe rukagerageza gucisha make, ahubwo haracyarimo gukwegana. Yego. Kandi ubwo rero gukwegana n'u Rwanda ntacyo rwafasha Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo navuze ngo nibishaka cyangwa se mbona iyi nzira ya diplomasi hari uburyo bibiri mbona ishobora kuba yagira igisubizo itanga. Igisubizo cya mbere ni ukwemera bagacisha bakeya bagatumira M23 ku meza y'ibiganiro bakaganira. Nuko Tshisekedi atabikozwa icyo ngicyo ni cyo kibazo nyine gikomeje, navuze ati icyo ni ikibazo gikomeje gutuma iyi ntambara izakomeza kuba yotota se cyangwa ikomeza kugenda yiyongera. Icyo ngicyo niba Tshisekedi kimunaniye kuko yavuze amagambo menshi si nawe gusa yo kugaragaza uyu mutwe nk'umutwe w'iterabwoba, umutwe azatsinda, umutwe iki byinshi cyane. Yego. Ariko nibyo kidashobotse niyemere aganire n'u Rwanda mu buryo bwa diplomasi ariko areke acishe make reka mbivuge gutyo. Yego. U Rwanda rushobora kugira mu buryo bumwe cyangwa ubundi rushobora kumufasha kurangiza iki kibazo. Ubwo rero niba ibyo byose bidakunze barajya i Rwanda bisa nkaho ari ukurangiza umuhango
kaba Kongo haba Rwanda bona harimo kutagerageza gushira ibintu hamwe ukutagerageza gukemura ikibazo uri Rwanda imishyikirano cyangwa se ibiganiro n'ibindi habamo kwigomwa hari ukwigomwa rimwe ukivumwa amagambo wavuze yo kwihagararaho ukayashyira hasi ugacisha make hari ukwigomwa ukagira ibyo wari wari uhagazeho ukabigabanya kugira ngo umugira muhuriza cyangwa muhurira ibyo rero wese yagishinze amano ku ruhande rwe ubundi biracyanagoranye ko izi nzira zizarangira uzi Nairobi igihe bimaze uzangahe igihe bimaze imurangura n'ubundi bikomeje muri ubwo buryo izo nzira ebyiri nari mvuze zidahari ndacyabona n'ubundi iki kibazo kigihari yego inkuru zishingiye kuri ibi biganiro by'abahagarariye ubutasi bw'ibihugu byombi bari i Rwanda baravuga ko abahagarariye inzego zishinzwe iperereza mu Rwanda n'abo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bahuriye i Rwanda muri Angola mu biganiro bigamije kwigira hamwe ahaturuka umuti w'ibibazo by'umutekano muke birambye mu burasirazuba bwa Kongo ni ibiganiro byabaye kuri wa gatatu w'itariki 2024 u Rwanda rukaba ruhagarariwe n'abarimwe umunyamabanga mukuru wungirije w'urwego rw'igihugu rushinzwe umutekano n'iperereza NSS Brigadier General Jean Paul Nyirubutama n'umuyobozi muri Ministeri y'Ingabo ushinzwe ubutwererane mpuzamahanga Brigadier General Patrick Karuretwa iyi nama ikaba igamije kurebera hamwe uko ibibazo by'umutekano muke y'uru mu rasurazuba bwa Kongo byakemuka ni inama ikurikira ibyahuje ba ministri w'ububanyi n'amahanga b'ibihugu byombi mu cyumweru gishize mu kiganiro ministri w'ububanyi n'amahanga ambasaderi Olivier Nduhungire akaba aherutse kugirana na igihe yavuze ko kimwe mu byo baganiriye mu nama y'umutekano bemeje ko bagomba gushyiraho itsinda ry'inzobere mu bijyanye n'iperereza rihuriweho ati mbere na mbere rero twiyemeje ko habaho guhagarika imirwano ariko ibingi burabyibuka ko aribyo M23 yateye utwatsi iyi nama ikaba ibaye mu gihe hari ikibazo cy'uko icyemezo giheruka gufatirwa i Rwanda cyo guhagarika imirwano hagati y'impande zihanganye muri Kongo kitubahirijwe yego so uyu uwo muri ministeri y'ingabo ushinzwe ubutwererane uyu General Karuretwa mu minsi yashize inkuru ya African Report ikinyamakuru kiri under Jeune Afrique yavugaga ko hari delegation y'u Rwanda yari iyobowe na General Karuretwa n'ubundi yari ivuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kandi mu byo baganiraga bakaba baraganiraga ibirebana n'umutekano bakaba baraganiraga ku bibazo bya Kongo so kubera iki u Rwanda Kongo ibibazo biri kubera muri Kongo ari ku Rwanda na Amerika bakaba bari kumvikana uribuka agahenge ka mbere kabaye viole karangiye ejo bundi bahita bakomereza ka kandi k'iminsi 40 n'ingahe kari kasabwe na Leta Zunze Ubumwe z'Abanyamerika utekereza ko ari ukubera iki ibihugu byombi inama nk'izi ziba ari uko Amerika yabanje nayo kugaragaza uruhande rwayo Amerika ni igihugu kigihangange ushobora kubyemera cyangwa ntubyemere ariko ni igihugu kigihangange igihugu gifite uburyo cyamaze kubaka ibintu byacyo mu myaka myinshi ishize iki ni igihugu kandi gifite baza hejuru yawe kikakwexposa ubwo rero bitewe n'ubwo bushobozi bitewe n'inyungu ushobora kukibonaho mu gihe wananiwe kucyumvira yego ariko bagize ngo ninde muntu ku isi n'icyo gihugu cyarwanyijwe na Amerika uzi fate mu myaka ya vuba waje kugira amahoro vuba ngo ni igihugu nyine yo cyakwibasiriye cyaguhagurukiye kigafata imbaraga zacyo zose yego kazikundaho haba mu bugendanye na diplomasi haba mu buryo buri ekonomike haba mu buryo buri sosiyali haba mu buryo bwa gisirikare ni igihugu nyine gifite ijambo rikomeye cyane ku bindi bihugu okay iyi nkuru yasohotse ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa munani 2024 isambiri n'iminota 5 mu kinyamakuru africanreport.com abayireba ariko bisaba gutanga kashe yaravugaga ngo a high level delegation from Rwanda is in Washington yego is in Washington this week for flash wakuramo yo parleri bravoze birasaba kukuramo parleri kuwe kugira ngo tuganire okay
Yego. Iravuga ngo a high level delegation from Rwanda is in Washington this week for the frank conversations with the Joe Biden administration ahead of President Paul Kagame's inauguration to fourth term later this month. Nukufuga ko hari tsinda ry'abarimo itsinda ryarivuye mu Rwanda bagiye muri Leta Zunze Ubumwe z'Abanyamerika. Hari ruhande rw'ibivuga guko mu byo baganiraga harimo kubirebana n'ibirori biteganijwe mu misiri imbere by'irahira rya perezida, ariko hakavuga ngo the country's controversial presence in Eastern Democratic Republic of Congo and alleged support for the M23 rebel group are at the top of the agenda. Bishatse kuvuga ngo uruhande rwibazwaho kukuba u Rwanda ruri muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nabyo ni bimwe mu bizi imbere mu byo baganira mu byari mwaruri ya ruzinduko. So to Rwanda's increased military role across the continent and changes to the constitution, bakavuga ko u Rwanda rwaba rufite igisirikare gifite ijambo ku mugabane wa Afrika. Ubwo narindi kugira ngo ndebe ko nasimbukira ku itsinda ry'abagize delegation bari barimo, baravuga ngo headed by chief government spokesperson Yolande Makoro, bayobowe n'umuvugizi mukuru wa guverinoma Madame Yolande Makoro. The delegation also included Brigadier General Patrick Karuretwa, itsinda ryari ririmo na Brigadier General Karuretwa ari uri Rwanda mu biganiro. Rwanda's head of international military cooperation ariwe ukuriye nyine ubutwererane bwa gisirikare mu ngabo z'u Rwanda, harimo Colonel Sankara Rwagasana and senior president advisor Moro De Lorenzo, akaba n'umujyanama mukuru wa perezida Paul Kagame witwa Moro De Lorenzo. Ibindi rero bagenda bagaruka ku byo bavuze, harimo nka n'iki kinyamakuru gikotinga ibyo umuvugizi wa guverinoma Madame Yolande Makoro yababwiye, yaravuze ngo our message is that Rwanda continues to grow, Rwanda rukomeje gutera imbere, Rwanda remains in ally of the US, Rwanda rukomeje imikoranire na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, a reliable partner in areas that are important to us and the US, numufatanyabikorwa mu bisata by'ingirakamaro kuri twebwe na Leta Zunze Ubumwe z'Abanyamerika, and we are always willing to do our part to contribute to solutions, kandi tukaba dufite ubushake bwo gutanga umusanzu wacu ku bibazo byugarije isi. Niko yabwiye umunyamakuru w'umunyarwanda uwari uri kuri ambasade ya Amerika. Naho kuri Congo crisis, urumva yakumva neza ku bibazo by'u Rwanda, naho ku bibazo by'umutekano muke ya muri Congo. Iki kinyamakuru cyaravuze ngo the visit comes as Rwanda is coming under increased criticism at the United Nations in Washington for alleged contributing to the violence in Eastern Congo. Uruzinduko rubaye mu gihe u Rwanda ruri kunengwa muri za Loni kugura uruhare rwarwo muri Congo. Just last week, the US Treasury Department sanctioned the Congo River Alliance. Nko mu minsi yashize bagaruka kuri bya bihano byari byafatiwe mu mutwe wa M23. Which implicitly tied to Rwanda, bakunze guhuza n'u Rwanda. Hanyuma umuvugizi wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, umuvugizi wa ambasade y'ubanye n'amahanga witwa Matthew Myra, akaba yaravuze ngo IFC and its affiliates M23 n'abayishyigikira including the United States and UN designated Rwanda backed M23 group, akaba Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'iyironi bakaba bavuga ko Rwanda M23 ifashwa n'u Rwanda have called for the overthrow of the government of the DRC. Isa ni ifite umuga irajwe ishinga no yogurika ubutegetsi bwa Tshisekedi, gukora urugomo muri Congo, used violence to achieve this political goal, gukoresha urugomo kugira ngo bagere kuri izo ntego zabo za politike, resulting in serious violations of international law. Ibyo bakora bishobora guhanwa mu mategeko mu rwego mpuzamahanga, biteza ibibazo, ibyongera ibyago ku buzima bwa muntu, exacerbated humanitarian crisis in Eastern DRC,
ibi ni byavuzwe na Matthew Myra washaka yagarukira inkuru ni ndende ariko muri rusange nagira ngo nkumvishe ko ikijyanye n'ibiganiro mu burasirazuba bwa Kongo ari cyeseke duri guhunga inshingano n'udushake tubare nacyo dusorezaho hari ukiseke duri guhunga inshingano akanga kuganira n'umutwe wa 2023 uri kumubwira utariko waje akaba ari twebwe tuganira wati hoya ntacyo nganira namwe ndaganira na Kongo iyo ni imbogamizi ya mbere imbogamizi ya kabiri ni bihugu by'amahanga aho usanga bisa naho nabari kujya kuganirira i Rwanda bari kujya kuganira kuri agenda ituruka muri bihugu biri kuvuga ngo ni bihugu bi byumva impamvu ya M23 i Rwanda ariko muri izo mpamvu bakaba bataragiye batwereka uburyo izo mpamvu za M23 bazumva kandi bakazishyigikira n'umurongo wafasha gukemura ayo makimbirane ndagira ngo ubidushyirire ku kita rusange noneho mba kwicyo waruvuze cya Felix Tshisekedi wenda uri gushaka wavuze ati gushaka guhunga ishingano nashaka kugwana kuganira na M23 mu magambo uburyo bisobanura ntabwo twavuga ko ari ugushaka ukurikije uburyo asobanura ibintu bye avuga ati M23 ifashwa n'u Rwanda ntabwo nganira na M23 zaganira n'u Rwanda uburyo abivugamo we sinavuga ko ari uguhunga inshingano ahubwo uburyo abikoramo we yumva bwe bunoze nicyo cyaba ikindi kibazo reka dusponze ko M23 nk'uko abivuga iramutse ifashwa n'u Rwanda bwo ntabwo byaba ari ngombwa ko na M23 baganira reka byore kuri icyo ngicyo kugira ngo twumvikanishe uburyo bwo gukemura ikibazo bwe buteye ute ese buranoze burafasha bwakemura ikibazo niba M23 ifashwa n'u Rwanda nk'uko abivuga bikuraho se M23 kereka niba hatewe n'u Rwanda direct M23 idari akavuga ati M23 ntawe nyizi ntabwo nigeze nyimenya natewe n'u Rwanda yo M23 ntibaho yego akavuga ati ni igitoro direct cya RDF na kuri FARDC akabivuga ngucyo ni ukuvuga ngo rero uburyo yinterpreta ko ashaka kuvuga n'u Rwanda kandi nabwo arutegeka icyo nacyo cyaba ikindi kibazo ku buryo tubona yuko bishobora gutuma nyine n'iki kibazo gukemuka nk'uko twabivuze bikomeza kuba ikindi kibazo gikomeye cyane bwo kuba ikibazo cyakemuka mu gihe Felix Tshisekedi agitsimbare kuri ya magambo yatangije M23 kiri zabunaga niyo ruguru igitangira igifite itari yagera angaza za masisi hapfo itari yagera za sake none M23 imaze kwigarura igice kinini muri Kivu ya Majyaruguru aracyafite ya magambo yo gutsimbarara ari kwiyamamaza ngo ntabwo yaganira n'umutwe uri kumusha imbaraga ariko ntagaragaje n'ikindi gisubizo waruvuze ngo iki ndariko nta yihagaze numugabo uhagaze ariko atari kugaragaza n'igisubizo kiwe mu rugo wara yego nibyo navugaga yihagaze nubwo buryo ariko nukuvuga ngo niba wihagaze urushaka kuganira na M23 mu buryo bw'ibiganiro igisubizo kiri hehe igisubizo wavuze cya gisirikare cyo uri kugitanga kiri kugaragara yuko koko ko M23 uri kuyitsinda uvuge ngo nicyo wishingikirijeho anani unfortunately kuri we ntabyo hanyuma kuri Amerika ibyo yatangaje cyangwa byavugwaga nibyo nyine Amerika yakomeje kugaragaza ko iri ku ruhande rw'ubutegetsi buriho muri Congo muri aya makimbirane ndetse nayo igaragaza yuko koko ibona ibintu kimwe ku byerekeranye n'uko u Rwanda rufashe umutwe wa M23 ariko kugeza ubu FARDC cyangwa guverinoma ya Congo isa nkaho itari yanyurwa n'icyo ibihugu bikomeye nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika byakoze ku Rwanda kuvuga ngo bumva nyuma yo kubibona mwakoze iki gituma ko ku Rwanda rwareka kuba niba kuko nk'uko tubivuga nk'uko Kongo ibivuga ubwo ndasubira amagambo cyangwa se imvugo bakoresha niba kuko tubona FARDC cyangwa se guverinoma ya Kongo ibona ko u Rwanda rufashe 23 na USA ikabibona kimwe nabo bo bakavuga bati kora ibindi bintu bifatika byo kubyashegesha u Rwanda haba kurufatira ibihano bikomeye mu bukungu ese mu bya gisirikare bo bakeneye yuko u Rwanda
n'intambwe imwe kuba USA America bona ku Rwanda rufasha M23 kuri Congo iyo ni intambwe kuri Congo kuko basanga bibona kimwe ariko baracyafite duty baracyafite ingingimero yo kuba leta z'umwe za America zibabona ko zidafatira ibihano bikomeye cyane u Rwanda birushegeshe baba rushinga gufasha umutwa wa M23 naho ngo mbona bikiri ariko nanone mbona Misiri imbere n'ubundi shobora kuzatwereka ibindi bintu iminsi ikadushurira byinshi kuko intambara iracyakomeye ako gahenge twita ngo ni agahenge sinzi niba kakitwa agahenge mu gihe katubahirijwe haba ari FARDC turi kubona ni kubahiriza ku ruhande rwayo abari kwifasha yaba nari 2023 ntitubona hari ukubahiriza iri kukubahiriza n'ubundi basa nkaho bayikomeje guhangana no kurwana tubona ko nyine ari ikibazo gikomeye kandi gikomeje kuba noneho kigaragaza ko intambara gikomeje kandi noneho n'inzira yo kuba yarangira vuba intambara tutayibona hafa. Eurade Mahirwe, reka tugushimire, uri umunyamakuru mu karere ka Rubavu udufasha kubera ibibera mu rasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Uyu munsi wakoze kuganira na Longa na Siasa. Murakoze cyane, nanjye ndabashimiye. Yego, nitwe gushima. Hanyuma rero mwebwe mwadukurikiye, na mbere yuko tusezera tubabwire ko perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Felix Tshisekedi yagarutse ku burwayi bwa hari mu Bubiligi kuvurirwa n'abaganga be babuze bamuvura kuva mu mwaka washize umwaka wabanje wa 2022 aba agumye yo kugira ngo abashe gukira azabone gusubira mu gihugu cye ameze neza asubire mu kazi. Ni perezida Tshisekedi wagiye i Brussels nyuma yo kuyobora inama y'abaministri yabaye ku itariki ebyiri Kanama agiye kwivuza indwara amaranye igihe iyo bita ngo ni hernie discale ndetse muri gahunda ya muganga akaba yarafite hari harimo no kubagwa. Umukuru w'igihugu akaba yaramaze iminsi akurikiranwa n'itsinda rye ry'abaganga bo mu bitaro byo mu kigo cya gisirikare cya Chachi. Ariko perezida Tshisekedi ukiri mu bubiri gikuru wa gatandatu Kanama akaba yabwiye Top Congo FM ko yabanje gutumaho umuganga wo mu bubiri wamuhaye wamuvuye ubu burwayi mu 2022 ngo amusange ikinshasa kuba atarashakaga kuva mu gihugu kuko atashakaga kuva mu gihugu ariko amusaba kujya mu Bubiligi kugira ngo ahabwe ubuvuzi bwizewe. Perezida Tshisekedi kandi aravuga ko ibikorwa by'ubuvuzi byagenze neza hanyuma afata igihe cyo kubanza koroherwa kugira ngo abashe kugaruka mu gihugu ameze neza kandi akaba yiteguye kugaruka mu mirimo. Cyakora ntabwo avuga ko ameze neza nubwo avuga ko ameze neza ariko nta gahunda ihamye y'igihe azavira mu Bubiligi hari kuko igihe umunyamakuru yamubarije itariki nyirizina yo gusubira mu gihugu cye yasubije ko ari vuba bishoboka atari ko muzabibona vuba cyane niteguye gusubira mu rugo. Kugeza ubu ibikorwa byinshi bikomeye mu gihugu bikaba biri kwitabirwa na Minisitiri w'Intebe Judith Turuka Suminwa. Tshisekedi we yanavuze ko ari intwari bitewe n'uko amuza ariko aravuga ati ni intwari ashobora kuzunguza kiriya gihugu ntari. Reka dusoze tubabwiye ko umuvugizi umutwe witwaje intwaro wa 2023 nyine wigaruriye ka gace kakorerwaga mw'ibikorwa by'uburobyi bya Nyakakoma n'inyuma y'imirwano yamaze igihe gitoya yawuhanganishije n'ihuriro ry'ingabo za guverinoma kuri uyu wa 7 Kanama. Abaturage bakaba bagumye mu ngo zabo batangaje ko abarwanyi ba 2023 bavuye mu gace ka Ishasha bigarurira Nyakakoma mu mirwano yamaze iminota igera kuri 30. Radio Okapi niyo yatangaje ko 2023 yari ihanganye n'ihuriro ry'ingabo za guverinoma haba harimo FRDC zirwanira mu mazi ndetse n'abarwanyi ubwo ni igice cy'ingabo za FRDC zirwanira mu mazi n'imitwe imwe yo muri ako gace ka Mai Mai bari bari muri Nyakakoma. Nyakakoma izwi cyane ku burobyi bukorerwa mu kiyaga cya Edouard ikabigenzurwa n'ikigo gishinzwe kubungabunga ibidukikije muri Congo binyuze ku buyobozi bwa Bwisha. Ni kamwe kandi mu duce twari dusigaye muri teritwari ya Rucuru tutarigarurirwa n'uyu mutwe. Aka gace kakaba karafashwe nyuma y'imirwano yongeye kubura kuva ku itariki ya 2 Kanama 2024 inyeshyamba za 2023 zigafata ibice bya Kwenda, Kiseguro, Nyamirima na Ishasha. Ni imirwano kandi ikomeje mu gihe Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yo yemereye i Rwanda ko igiye gushyira intwaro hasi ariko mbere gatoya yuko tariki ya 4 Kanama igera ngo iyi gahunda yubahirizwe guverinoma ya Kongo yatangaje ko ingabo zayo ziteguye birenze uko byigeze kubaho mu gihe uruhande rwa M23 nirwo rwavuga ko rutazigera rukozwa iby'agahenge kubera ko rutigeze rwitabira biriya biganiro. Reka tubashimire mu bana natwe makuru n'ibiganiro tubagezaho. Twahinduye izina ariko ntabwo twahinduye umwimerere mu kazi kacu nuko tugategura birakomeje.
Na niyo mpamvu abafatanya bikorwa bacu nk'aba muri Trust Wall Paint bakwibutsa ko bashobora kuguha amahirwe bakagusigira inzu yawe mu buryo bwo kuyirimbisha bayisiga amarangi aberanye n'imiterere yayo bakabikora bifashishije imashini kabuhariwe mu kuvanga amarangi ndetse n'abakozi babizobereyemo bagusigira inzu yawe kuva hanze kugera imbere hose uretse nibyo kandi bagufasha gukorera inzu yawe interior design do kuvuga imiterere y'inzu n'ibikoresho n'imipangire yabyo batibagiwe n'ibikoni byo mu nzu imbere bigufasha kuyongerura agaciro kayo mu gihe gitoya kandi baragufasha kurwanya imidite mu nzu iyi murayizi n'icyonyi cy'inzu hari uguteza umwanda umunuko n'ibindi mu nzu no kuyisenya ariko bamagara kuri 0789 2354 2121 ku bindi bisobanuro birambuye baragufasha nare bavuga neza Jonathan mugumane na Longa na siyasa kugira ngo makuru n'ibiganiro tubategurira bijye bibageraho mugire ibihe byiza